Se ubundi kuki utandika homework wowe? Ko wagira kuki utandika homework? Njye bayitanze nasibye, nari nagiye. Nese kubera ko bitari kuboneka? Se uyu mukono urobe. Ama Nandika nandika neza. Yaravuze. Wandika nabi. Nandika Iyi neza. Nyuguti ni iyi, reba, reba. Urabona nabi, ahubwo njye no Nayila. kubyihorera. Nayila, ibi bintu mbyihorere, nta kintu kibirimo. Sha pe, ubireke, ntabwo biri kugaragara. Ibintu tubyihorere pe. Ntabwo biri None se ubu tica ari buze kunkubita ngo Twereke nabyanditse ibyo nabi? Homework, kuko iyi ngiyi ntabwo ari iyawe. Amwereka noneho uyu mukono we umeze fresh, urabona? Aha barakwandikiye ubundi. Aha barakwandikiye, uyu mukono ntabwo umeze nk'uriya. Sha. Barakwandikiye. Oya, uyu nta kuntu se wayimfasha? Njye nize ikigoroba, ahubwo Urabona nanjye niko. Ariko njye urabona ko Tuisange. Tuisange se? Yamaye. Wowe? Nitwa Miki Oji. Murimo muriga se? Eh, turi kwiga byarangiye. Si ibyo bintu byanyu mwaba muri kwiga, twebwe twararangije kera. Muri kwiga ibiki? Turi kwiga iki ni Igifaransa. Iyo baba we, ndebera abaniga wala, naje nkajya kubereka ahantu hari ibirori bari kubyina, mukava muri ibyo. Ikigo se? Ibyo bintu byihorere, twe ntabwo Ntacyo. twazi. Kandi ari byaje bushaka. Aho hantu ni hese ngo? Ni hano hirya man, black China. Twebwe Akira mfashe. Ngwino twigendere, reka n'aba babedi. Ayize ibivuyemo. Udusize. Ibyo ko n'ibyo ni Icyongereza ndakizi we, mimi nayo nakosahera. Numvise Icyongereza, uracyumvise ngo mimi na wewe ni bari Kiswahili, numva. Sha, uriya nta Cyongereza azi, nta. Sha, Imana ishimwe ko agiye, nta nubwo twamushakaga. Reba ukuntu yari ameze. Yatumaga tudakora. Ameze nk'imbobo, ntabwo tumushaka uriya. None.